ngo mere nk'umuntu w'umukristo. Ikibazo ngo wambaye ishati nabi. Ibyo se birabareba. Nta hantu Imana itakura umuntu, nta naho namwe Imana itageza umuntu. Kandi hari ahantu handitse ngo kubw'inda yawe yakunaniye jya unywa gake. Ariko ntago abantu bose bafite inda zabananiye. Ese nabanywe uretse gato nawe yaburetse gato nabanywe yako gake baba bakoze icyaha. Bo dukurikije uko ijambo ry'Imana rivuga ku bijyanye no kunywa inzoga, sibyo? Icyo twabonye cyo nuko inzoga vino n'umukobanyi, inzoga zirakubaganisha, kandi umuntu wuzuye inzoga w'umusambanyi. Dore kayo umuntu wuzuye inzoga. Dore kirinza icyayi kayusanye mu kiganiro. Ibi bintu bya Kayusi mutazabishyiramo. Dore kayusanye mu Bura Kayusi ngo inzoga yitwa ngo iki? Niwe wayisobanura kuko ntago nari mpari wenda ngo tuyisangire. Aze Kayusi wayisobanura akavuga inzoga yanyweye kuko urabona ameze nk'umuntu wasinze cyangwa w'umusazi kubera inzoga nyine. Ubundi Kayusi ngo yabaye umukristo bya nyabyo. Yes, abantu mwese nizere ko bameze fresh sana kabisa, tunawapenda sana hano kuri Showbiz 250. Abantu mudukurikira umunsi wundi turabapenda sana. Ninjye MC Naribi cyangwa se Badman. Hano nicaranye n'abagabo babiri ngira ngo abenshi muramuzi, yatangira twibwira. Murakoze cyane. Ikibazo nagize muri aka kanya nuko mwanyicazanye n'umupagani. Kandi uyu n'umupagani mugakiza. Okay. Ikindi kibazo nagize nuko nawe uvuze ngo abantu benshi baramuzi. Kandi uba ugomba kubabwira ni Kayusi wahoze ari satani, ari umutinganyi, ariko akaba ari prophet Kayusi ubu tuvugana. Kandi akaba ari na pastor Kayusi. Pastor. Wenda kubera ko amazina aba yarambanye menshi, rimwe amwe namwe nzajya kuyabisa muri banke, ariko ubundi pastor Kayusi. Pastor Kayusi. Okay, tukagira n'undi mujene hano arabibwira babwiye n'ibyo akora. Yaretse akivuga. Murakoze cyane, nitwa Peter Pastel Uwiteka Zabe. Tunanitiranwa ngo yitwa ngo Pastor Peter. Mbabwira ibyo ntago mbyemeye. Wewe wagakwiye kwitwa, wewe wagakwiye kuba ikibazo gikomeye. Kuba wewe wagakwiye kwitwa ubu ngubu, wewe wagakwiye kuba witwa ubu tuvugana, sibyo? Wagakwiye kuba witwa umurokore. Kandi abakore tubazi nk'abantu babateka mitwe, bashira inzoga mu tudobo, bagashyira n'inzoga mu dupipiri, bakajya kubwiriza, bakanywa n'agatabi. Ariko rero ntago nakubesha, we aka kanya tuvugana ugiye guseba. Okay, dutangira ikiganiro buretse gatoya tugitangira ikiganiro rero nka Kayusi bibi navuze wenda nuko ahisa bijyamo, sibyo? Kayusi mu buzima busanzwe umufata uti? Kayusi rero nta nubwo ari giye gusa, umuntu wese wamubona ibintu abakora, ubuzima babayemo biba bigaragara ko ari ibintu bidasobanutse. Umuntu wese ukunda Imana arayibona rwose ko Kayusi nta hantu ahuriye n'Imana mu buzima bwe bwa buri munsi. Kandi Kayusi nawe aherutse kugaragara mu by'Imana, aririmba indirimbo z'Imana. Donc ni gute uvuga yuko atari mu bintu by'Imana kandi umuntu ashobora kwijandura mu byo yarimo akinjira mu by'Imana? Biragaragara ko rwose aririmbira Imana, rimwe na rimwe akagaragara nk'umuntu w'Imana, ariko nanone akongera akagaragara nk'umuntu udakorera Imana, nk'umuntu udakunda Imana, nk'umuntu utazi Imana. Kubera iki? Kubera ko atigeze asoma ijambo ry'Imana. Gamenye ko umuntu ukunda Imana yitwa. Kuri kw'Imana abanyarwandakazi. Ibintu nkoreye kuri injo ntago nyebikunze. Uyu nguyu ntagasengera rimwe abadayimoni. Kubera ko ntago umuntu w'umukristo ubundi sereka ngubaze. Reka ngira ikintu bibazo mwibarize, sibyo? Wewe urasenga kundusha? Bo umuntu asenga rero ku giti cye ntago wamenya ahantu umuntu yasengeye. Nta nubwo rero ibyo wanabihera. Nose ushingiye kuki? Oya ushingiye kuki uvuga ngo rimwe na rimwe ngo ubona ngo mbirimwo ngo ndi mwanya gukobana ntabirimo. Ushingiye kuki? Reka nkubwire. Kubera uraririmba, ukaririmba uri mu rusengero, ndi muri korali, uvuga ngo ufite korali. Uri muri korali, sibyo? Mu kandi kanya ukagaragara mu biganiro by'abapagani. Ako ibintu by'abapagani ukagaragara wambaye nk'uku. None se buretse gato. Kayusi umubwire we wibwa. Ongera wicare umuntu usuzugura Imana dusenga ni imwe, nta mana ebyiri zibaho. We banza wicare, sibyo? Banza wicare. Ushingira kuki uri kuvuga yuko uyu nguyu mwicaranye
harya bakwita Peter Pastel Uwiteka okay Peter Pastel ku muntu uri kubabona muri uyu mwanya cyangwa se muri aya masegonda sibyo byanze bikunze ntimusa ushingira kuki uvuga yuko sibyo ari umutekamutwe mu bijyanye n'insengero nuko byatangiye ari kumfeka ari no kunsuzugura none ahubwo wowe mumbarize yitwaje iki sibyo Imana nsenga arayizi ari abantu b'abakristo ngewe ntavuze amazina ndiko niyo nabavuga amazina afite n'uburenganzira wabatubwira tukaba ari wo bita Pastor Mutesi uriya we asigaye asamana kurusha isazi turumvikana ushingiye kuki buri munsi uko bukeye nuko bwije atandukana n'umugabo guhera kwa mbere kugeza kwa gatanu ugahora ari gushingiranwa buri munsi none se wowe yabaretse gato ako kantu tubwire oya Mutesi ajye atandukana n'abagabo bajya muri divorce uburiyo uzi impamvu yirinda gukora igikwe se nuko abazi neza ibyo abarimo gukora business agakiza akagize business iyo ahuye n'umugabo abagira ngo amukureho imitungo kugira ngo bikunde asigara ameze neza sibyo rero bishe tuvuga ngo uyu mugabo nawe namugiriranya na Pastor Mutesi hari undi namugiriranya nawe uwo bita Rugagi nawe afite ngo amazu higiriya ngo niba ari Kacyiru niba ari Kicukiro simbizi ariko ngewe nagiyeyo ngiye kumusaba amasengesho turumvikana ko yanyigisha Bible akantuza kwitwa pasiteri akanuza mbese kwigira ijambo ry'Imana sibyo nasanze afitemo rogi zindi zishugwa babagabo basambana babashuga mami n'abashuga dadi turumvikana nsanga afitemo nakabare ariko yo ni business uretse tureke ibya business nta kuntu ntagarake nizoro buretse kandi nuko yari Sara kodesha kandi yaranembereje yarabinyeretse n'ibyo bintu oya reka mubyize ukuri hari n'umuntu bita Apotre Yongwe uriya mugabo ni umutekamutwe ku rwego rwo hejuru ibaze ko namusabye kubatizwa arambwira ati ngo ntago twakira abadayimoni ngo n'abatinganye kandi nakijijwe abizi neza uyu mugabo nawe wenda wabona oya nubwo ari kwita pasiteri ni pasiteri ndonduje wabona ari umwuka wera Yongwa wari umukoresheje kuko nyine atabatiza umwana wa Satani uriya mugabo arashaje urabona ko afite n'imvi afite n'uruhara ariko inama namugira nuko yakwikosora agafata umwanzuro ibyo rimwe akabivamwo nimba atabivuyemo agafata ikiruhuko ibintu by'agakiza akabishyize hasi akigira mu bakozi ba Satani kubera yuko nta kuntu wagana umuntu w'umukristo uvuga ijambo ry'Imana wifuza yuko yagukiza wifuza ko yakwigisha ijambo ry'Imana akavuga ngo ngo nta batinganye dukeneye ahangaha kubera iki se yese abatinganye baremewe ntago bemewe ariko nubwo batemewe nabo bakeneye gukizwa ibyo tuvyumvikanaho warakijijwe uyu mugabo rero ateye nka Pastor Mutesi ateye none se hari kiri kintu nakubajije kimwe sibyo Pastor Mutesi ushingira hehe uvuga yuko ari umusambanyi impamvu ngiye mvuga kuko ari umusambanyi ataniyubaha reka mbikubwire buryo umuntu mukuru wiyubaha umuntu mukuru wiyubaha agenzwa no kwiyubaha agakora ibintu binyize mu muke azahera kuwa mbere asambana n'isazi asambana n'inkoko asambana n'imbeba mwahuriye urusengero rwe ndaruze reka ruberamo ubusambanyi oya ntago ruberamo ubusambanyi harimo amarogi ibyo byo ntago ndashaka kubivugaho ibyo byo ntago mvuze ko urusengero rwa Pastor Mutesi rurimo amarogi cyangwa rurimo inzoga none ugashingira kuki uvuga yuko ari umusambanyi cyangwa se abikora reka nkubwire impamvu burya iyo umuntu ajya kuvuga ikintu aba yanakibonye abanyarwanda benshi baramuzi umuntu w'umukristo bamuzi nk'umusambanyi cyangwa bamuzi nk'umukristo tumwite indangamirwa tumwite bamuzi nk'umuhehesi cyane nta kuntu wahera kuwa mbere mu kwezi kumwe gatandukanye n'umugabo mu kwezi kwa kabiri mutandukanye n'umugabo wirinze ko mukora igikwe wirinze ko ujya mu murenge kandi uwo mutandukanye nawe umukuraho umutungo amafaranga urumva mbese bikagaragara ko wabigize business no kuvuga ngo warakura ngo arakura ngo no mukito oya wowe kumva bari gusabya umuntu mukora akazi kamwe ba wicaye wo byumva ute Kayusi arimo aravuga ibivuye mu bitekerezo bye arimo aravuga ibihura n'ubuzima bwiwe arimo aravuga ibihura n'ibyazi kubera ko bari abantu bose arimo aravuga ntago abafite amakuru ahagije abafite amakuru y'ibicece niyo mpamvu nyine abavuga ibyo yishakiye buriya umuntu aba afite ubuzima abayemo bugari hari n'amagambo abantu baba bamuvuga hanze biba bitandukanye rero ubuzima umuntu abayemo by'ukuri n'amagambo abantu bazi kuko umuntu akumenyaho akantu kamwe gusa agahita yumva ubuzima bwawe bwose bushingiye kuri ibyo ariko umuntu ubuzima bwe buba ari bugari cyane niyo mpamvu abo bose arimo avuga birashoboka ko bafite amakosa ariko ntago wabishingiraho
ngo uvuge ko ubaciriye urubanza ku buryo bwose ubuzima bwabo bwose ubuhinduye ubusa hejuru y'ibyo byose. Ibyo ari byo byose nyuma y'amakosa bafite hari n'undi mumaro bafitiye igihugu, hari n'undi mumaro bafitiye itorero, kandi ibyo ngibyo bihinduka vuba. Umuntu arihana ubuzima bugahinduka. We Pastor Mutesi umuzi ute cyangwa se umubona ute? Ese ibyo Kayusa avuga nibyo sibyo cyangwa se we ntubizi? nawe arabizi aho ngaho ntubeshe kuko abantu bakwiye muri akanya rero arongoranya n'abagabo benshi cyane kuba yarakoze divorce inshuro ya mbere zibari. Ariko mbanzi ko gukora divorce ari ibintu bisanzwe mu bantu hagati y'umugore n'umugabo, sibyo? Ariko iyo umuntu ari gushyingirwa hari ijambo rikomeye cyane avuga ko cyane pasiteri aravuga ngo aba babaye umugore n'umugabo, yego, nta muntu wemerewe kubatandukanya, ntihakagire ikibatandukanya. Ariko nanone Yesu akaba yaravuze ko igihe umuntu agaragaweho n'ingeso y'ubusambanyi, yego, inshuro imwe, inshuro ebyiri cyangwa eshatu, ashobora gusenda, ashobora gutandukana n'umugore kubera iyo mpamvu cyangwa se n'umugabo. Ariko nanone mu buzima tubayemo bwa gikristo, ijambo ry'Imana rivuga ngo urukundo rwihanganira byose, kandi urukundo rubabarira byose. N'ingabire ongeraho no gusenga Imana, abantu bashobora kubabarirana, umuntu ashobora kwihana, ubuzima bugakomeza, atari ngombwa kutandukana n'umuntu. Ongeraho ko urukundo ari n'ingabire umuntu ahabwa n'Imana. Aho kantu kukumva, none ngira ukuntu wakwita pasiteri cyangwa wita ngo umukozi w'Imana, ugatangira gufata urukundo, urumva, ukarugira business, ugatandukana n'umugabo wa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane, uhora usambana nk'isazi. Ibyo ntise bibaho. Nawe urimo urakabya. Oya reka da, ibintu mumbwira nibyo. Sibyo? Okay, ndagira ngo nibarize Kayusi ahantu yaba yarahuriye byibuza nk'abiri na Pastor Mutesi. Urakoze cyane. Nkimara gutangaza ko nakijijwe hari ikintu by'ubutinganyi, ubwiye aranyihamagariye. Nimero zanjye yazihawe n'umuntu ngo bita ngo Gasaro Sandrine. Pastor Mutesi, ego, arambya ngo rwose ngo wanshimishije, ngo mu by'ukuri mbega oberetse gatoye we na Pastor Mutesi mwararyamanye. Ariko nawe uri mu giushirishamo, ariko reka nkubaze, ariko birabashimisha iyo mubona umuntu uretse gatoye. Oya warakwamagaye akubwira ko wamushimishije, byagenze gute? We na Pastor Mutesi mwararyamanye? Ibyo byo nta gisubizo mbifiteho kabisa. Yagushimishije mu buhe buryo? We ntago yanshimishije, ahubwo we turumvikana. Ntukavuga umuntu ushinja umuntu, we ntago uri umugishamanza, nta nubwo uri n'umuribu wewe, sibyo? Oya, ahubwo ikintu yamamagariye ambwiye yuko ngo yashimishijwe ngo no kubona ngo narabaye ngo umuntu w'Kristo, ngo narinjiye ngo ibintu by'Imana, turumvikana, ngo bya bingo by'ubutinganyi, ngo byo kwambara ngo amajipo, ngo n'amakareso, ngo byo kwambara ngo pampa, urumva, ngo byose narabiritse, ngo ntakinera amaraso, turumvikana, ngo ntakinera ngo amaraso n'amashira ndetse ibintu nk'ibyo. Ibyo bihuriye n'ubusambanyi bwe? Oya, jewe kuba yarampaye umwanya wenda nkamenyana nawe nuko namusanze mu rusengero ngiye kumusaba ubufasha bwo kugira ngo asengere, urumva, nubwo wenda narasengewe, ariko nawe nk'umuntu ufite amavuta twumvaga ko ari umukristo mukuru, numvaga nawe yashira hakiwe, akambwira ngo nabatinganye ngo dushaka ngaha. Ariko noneho ikindi kintu cya kabiri mvuze nuko nani muzeho defo yo guhora atandukana n'abagabo uko bukene uko byinshi. Nyine ibyo gutandukana n'umugabo ni kimwe, kandi uwo mugabo barabanye, sibyo? Numwe se wabagize barindwi. Uretse gatoya, ikibigaragaza ko Pastor Mutesi ari indaya, uzi neza uhagazeho 100%. Ahura nabo babana, kandi simpamya neza yuko wenda nta bana bafitanye, sibyo? Wenda abayakubisemo kakaboro hano mu kaboko gatuma umuntu adasama, ako bakita ngo bakita agapira. None se wenda Pastor Mutesi kubera iki ahura n'abantu benshi batandukanye noneho bakanabana? Barabura bakanabana. Oya, reka nkugize ukuri, hari abantu bashaka ubustari. Oya, hari abantu bashaka ubustari mu nzira nziza, sibyo? Nese aragenda atandukana n'abagabo uko bukene uko bwije, umwaka umwe gatandukana n'abagabo 7 kugira ngo bikunde se ngo avugwe, kugira ngo se ngo bikunde ngo yitwe umustari, kugira ngo bikunde ngo yitwe nk'umukristo. Reka mbabwize ukuri mw'abakristo, reka mbabwire mwikosoro butuvugana. Uyu mupasiteri nawe ngo ni umuhanzi,
oya natubwira aririmba indirimbo z'Imana oya yaririmbye izihe izo ndirimbo uvuga yaririmbye izihe asa kubera iki ukunda gupfobya izina ry'Imana okay tukira aho ngaho sibyo bamwita Patrick oya uyu uriya mwihorere Patrick buretse gatoya impamvu nagiye buretse gatoya amakuru ahari uwo bita Patrick umudesperate kohereza amafaranga baregwa ari naho wakuye ari amakositimu maze iminsi wambara ujya mu rusengero rw'Imana umuntu wohereze nuko yaratangiye kubona yuko utangiye kuva mu bijyanye n'ubutinganyi sibyo biri kuvuga yuko baguhaye miliyoni sibyo y'amafaranga y'u Rwanda ugahita unywera mu cyumweru kimwe ngiye ntago nywa inzoga nkimara gukizwa nakijijwe oya buretse nakubonye wewe umeze nk'umushinjacyaha ariko ntago uri bunsinde nanyinze ubwenge yewe kuba wenda ubwo bufasha bwaroherejwe kuko narabukoresheje ngura imyenda ndambara sibyo nibatatungurwa no kubona nambaye gutya bagira ngo nabuze imyenda yo kwambara ngo bugukodeshereza n'inzu nziza wabaga ahantu habi oya ubuse ntago ndi kuri prive y'amezi 5 ngewe prive y'amezi 5 uhabwa prive y'amezi 5 none kubera iki kubera ko amafaranga yoherejwe ntago yanyuze kuri nimero yanjye yanyuze ku yandi ntago ari Patrick yanyuzeho yanyuze kuri nimero yandi aya kurya uti yanyuzwe kumugira neza turumvikana yanyuzwe kumugira neza urumva inshutiye turumvikana aravuga ati uyu muntu mumpere ari n'amafaranga naye nako ntiyangeraho turumvikana yose yuzuye ahubwo yanye mu mugi ajya kungurira imyenda ntabwo yigeze amafaranga cash costume nimba warabyumvise ko amafaranga yoherejwe niba ari miliyoni zingahe ntango mbizi ariko ngewe urabona kuntu hano wari ukeye ku ifoto ntago byo ngibyo mbizi ahubwo reka nkubwire buretse wari wambaye nk'abaministiri n'ubundi ndi umuministiri w'Imana ndi umuministiri w'Imana ahubwo giye ikintu ushaka kuvuga ni kimwe muri kintu byo guhora mucuruza agakiza mureke guhora mutuburira Imana mureke guhora mwiyorobeka ku Mana rukumva dore ko wagira ngo mwabuze ikintu mukora mwagiye mukora ibiyede mwagiye ibyo ngibyo tubivuyeho kuki wagiye mu nzira yo gusenga Imana n'umuntu wakohereje amafaranga kugira ngo ubashe kuba wabona mikoro wahise umutenguha bitace kabiri umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu umeze neza uri kwitwara neza nk'umupasiteri utangiye tumenya uri kugenda ubwiriza wahise wongera kwijandika mu bintu by'ubutinganyi ntago nabyijanditsemo ahubwo byatewe n'akagambane kabaye hagati yanjye n'abakristo kuko umukristo we yarampamagara ambye ati hari abantu ushaka kuza gusengera nsanga nabatinganye ngiyeyo kubasengera bahita batangira gufata ama video n'amafoto sibyo aranambira kugira ngo ubishushanyeho ambara ijipo aranambwiye ati ngo ndaguha amafaranga kandi ari abakristo yego ari abakristo ugiye mu cyumba cy'amasengesho yego nsanga harimo abatinganye wenda kubera umurimo w'Imana narabyihanganiye ndasenga ndanabasengera ariko ikindi kintu cyari kibyihishe inyuma nuko bageretseho akantu ko kuvuga ngo barampa amafaranga ico gihe nari nkenye ayo mafaranga bari bagiye kuyaguhera iki bwari uburyo bwo kugira ngo amafaranga bayame nk'ituro niko nabyita ni nk'ituro niko nabyita ni nk'agashimwe niko nabyita ni nk'agashimwe kuko watinganye neza oya vuga neza wivuga nabi ni nk'agashimwe kuko ngiye kubwiriza ngiye kugira inama abantu urumva bari mu butinganye icyo sevuga ngo rero kubera ko nari nkenyera ubwo wari wabaye pasiteri w'abatinganye oya ntago nari nabaye pasiteri w'abatinganye ahubwo nari nabaye urumva umujyanama wabo urumva kugira ngo nabo mbabwirize bave mu bintu by'ubutinganye kandi nawe uri umutinganye narakijijwe ngiye ntago nyine umutinganye wenda bakindeberera mu mubiri birashoboka ariko ngiye ntago ibyo mbizi ko hari amavideo ari gucicikana agaragaza ko wabisumiye uracyabirimo wabivuyemo bimeze bite ari ama video rero ubona na yakera ari ama video ubona na yakera na yafashwe n'abatinganyi turi gusambana turi gusomana na yafashwe na babandi nakwitwa ngo nabanyamakuru b'abapaparazi babashakira inkuru zo ku mihanda ase reka tuganire ubundi koko warasambanaga byanyabye n'abagabo bagenzi bawe yewe nageze ku rwego rwo kwihagarika amaraso nageze ku rwego rwo gucibwa amafiriyeri nageze ku rwego rwo kwinera amashira kubera gupanuka mu kabuno yewe nageze ku rwego rwo gusambana n'abagabo 8 ku munsi ibyo tubyihorere rero hari n'inkuru twumvishe yigeze gutrendinga isoka ivuga ko wigeze gusambana na yago oya ibyo byo byihorere byari ibyanyabyo cyangwa byari agatwiko reka nkubwire rero wa musore we nakumvise urashaka ko namugakoze urashaka gutuma niyahura urashaka gutuma wowe urifuza ko none se reka wese yagumuzanye ute yago namusabye imbabazi
ku mpamvu ariko waramubeshyeraga. Yego naramubeshyeraga kugira ngo nabyemere noneho. Naramubeshyeraga uretse nyine kumwifuza nk'umuntu nyine nabadumba wamukrashingaga. Oya ntago ndi bumeshoninga amazina y'abantu. Ariko yagowe namusabye imbabazi zo kuba naramuharabitse nubwo byaba byarabayeho. Urikumva kugira ngo mpishe icyuho cyangwa kugira ngo sibanganye ibimenyetso. Naramubeshyeraga bwari uburyo bw'inzozi, bwari uburyo bwo kumwifuza, bwari uburyo bwo kumukundwa akazi. Ariko ibi byararangiye ubu ngiye nakira kisa n'umwami Yesu. Ntongere kumbazo izina buretse gatoya. Uriya mugore mwabanaga niba ari umugore sinzi ibyo abatenganye ngo umugore abarinde cyangwa se umugabo abarinde bahuje ibitsina. Uriya ngo niba bamwita yage bamwita oya bamwita ige. We yabyumvishe gute ko mwigeze mwarabanaga nk'umugore n'umugabo acyumva yuko winjiye mu gakiza yabyifashemo ute yabyitwaramo ute ubu ari kwiyumva uti? Yashatse kwiyahura aravuga ngo mbuze ngo sheri nakundaga. Kandi turabagabo twembi nawe n'umusore. Kandi mu by'ukuri jewe nari nahawe umuhamagaro wanjye. Wese afite umuhamagaro we. Niba nari narakiriye agakiza n'umwami Yesu nkifuza gukizwa nkatangira kuririmbira Imana urumva ntago yabikunze. Nk'umuntu w'umugabo nyene babanaga nk'umugore n'umugabo we yumvaga yifuza yuko twabana ubuziraherezo akumva ko namushyikira mu bikorwa bibi bya Satani. Akumva ko tugomba kubana ubuziraherezo. Rero ntago byakunze. Naje gusanga ibintu by'ubutinganyi atari ikintu cyanjye. Naje gusanga ibintu by'ubutinganyi bidahishimana icyubero ndetse n'urubyiruko ndetse n'isi muri rusange. Rero kuba nabivuyemo hari abantu benshi byashimishije hari n'abantu byababaje. Ibyo tubyihorere. Okay. No kuvuga ngo rero wambwiye yuko ari nabyo tumaze iminsi tubona kwinjira mu bijyanye n'ibihangano by'indirimbo z'Imana. Rero n'umuhanzi w'Imana ukomeye cyane. Oya yavuze ngo ni Pastor Peter. Ni Pastor Peter. Nanjye ni Pastor Kayusi. Nawe uri Pastor Kayusi. Sibyo? Ntago ari muri ubwo buryo avuga. Ariko Peter ntago ndi pastor. Yavuze ngo n'umuhanzi. Ahubwo amazina yanjye nitwa Uwiteka Zabe Peter Pastor. No kuvuga ngo Pastor ni izina ryanjye bwite ntago ari ibintu by'akazi nkuko nguko Kayusi ababivuga. Ngaho ni wibaraguzwe twumve nimba. Ese wowe uremera ko Kayusi koko yakijijwe? Bo ijambo ry'Imana riravuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Sibyo? N'ubu ngubu urebye Kayusi ukuntu ameze. Sibyo? Urabona ko atari umuntu rwose wahamagariwe kuvuga ubutumwa ngahindura abantu. Akoreka nkubaza. Andushaka kuvuga ubutumwa uyu nguyu. Umurebeye inyuma gutya uko ameze ukamucira urubanza. Sibyo? Urebeye ku mirimo ye. Sibyo? No ku bikorwa byakora. Ntago wavuga ko ari umuntu ukijijwe, kari umuntu wahindutse, kari umuntu wahamagariwe gukorera Imana no guhindurira abantu ku Mana. Okay, hari igihe umuntu ahinduka, sibyo? Bishobora no kugaragarira imbere y'amaso y'abantu cyangwa se bitewe n'umuntu n'abantu uri kureba kino kiganiro, sibyo? Ariko Kayusi ngo ni umuhanzi, sibyo? Kuko ari indirimbo z'Imana. Kuri indirimbo z'Imana. Wenda nimbagiza Satani. Izo izitwa ngo ni za Satani. Warimbaga indirimbo za Satani. Indirimbo ntavuze amazina yazo ngo nizitwaga ngo za Satani kanyoko ndetse niba ni namabya ya Sosi mbizi. Ayo magambo n'amagambo y'inyandakazi sinkeneye kubivuga kuko nakira gakiza. Okay, dore akantu tugiye gukora rero sasa. Sibyo? Tugiye gukora akantu gasa na bato. Niba munyemereye. Ese ngiye wanjye nyumarusha wanjye. Gasa na bato kubera ko wowe uri kumubwira yuko umurusha gakiza. Sibyo? Wowe ugiye kumbwira 30 yo muri Bibiliya uzi. Ndambwira 30. Ahubwo si 3 gusa wambwiye ijana. Wowe nshaka 3. Uwa mbere. Uravuga ngo ntukice ntugasambane. Icyo kintu wakemera. Wa mbere. Wa kabiri Bibiliya mu murongo wa kabiri uko byagenda kose nabo bamaze iminsi basoma barabizi. Reka wasabye 30 nagwambwiye 30 ahiri. Reka nkubwire 30. Wa mbere ntukice ntugasambane. Ukaburi henyine. Ikibazo cyawe uri kunyobya. Kandi ngaho iyo mbaza uti umbwire 30 ahiri. Okay. Wa gatatu umurongo noneho kugira ngo noneho nkwemeze. Uwo wa mbere kugira ngo nkwemeze oya kugira ngo nkwemeze none tugenane neza. Muri Yohana 16 kugira ngo abantu batamenya ko ni gupapira. Haravuga ngo kubw'urukundo Imana yakunze bari mwisi. Urabyemera? Namwe mukomerezeho murabizi bikurikira. Noneho uwambwiye 3. Uwa 4 urumva? Oya nakuwa 3. Oya buretse wimvangira. Uwa 3 urumva? Uwa 3 no muri Sodoma na Gomora. Niho hantu habereye ubutinganyi. Ni nacyo cya Imana yanguruka. Nanjye icyo gihe niho nasambaniye wenda abeshi barabizi. Icyo bivuyemo kandi byanditse muri Bibiliya. Oya. Byaremezwaga cyangwa byarahakanwaga ntago byemezwaga. Sibyo? Ariko aravuga ngo urumva muhinduke rwose
urumva muhinduke rwose urumva n'imibiri mishya urumva yego ibyo byo guhora muryamana muhuje ibitsina urumva uwo murongo urimo urumva oya buretse nkunyomoze ndagira ngo turebe hagati yanjye nawe ninde muntu ukijijwe ninde muntu Imana yanakumva kurusha undi urumva muhinduke rwose sibyo uryamana muhuje ibitsina abagore basigaye baryamana n'abagore bagenzi babo abagabo nabo bakaryamana n'abagabo bahuje ibitsina turumvikana nivuga ngo twatandukiriye igihango cy'Imana sibyo twiremwa mu ibindi bintu bisha ku buryo imibiri yacu yabaye nk'ibyorezo urumva dutangira gukina n'ubuzima bwacu dore uyu nguyu nawe arahari nakubwire okay no kuvuga ngo ubu umukristo aba afite isengesho ashobora gusenga ubura wasengera umuntu nk'isengesho ry'amasegonda 3 riri professional sengera abantu bagukurikiye gato cyane sengera abantu badukurikiye uko usanzwe usenga mu buzima bwawe ariko ndahera kuri wewe nawe nagusengera okay nsengera usengere nsengera Mana y'isi n'ijuru nkweretse uyu mugaragu wawe nawe ni umutinganyi akizwe ubutinganyi Mana y'isi n'ijuru nkweretse no musambanyi uhora usambana buri munsi hari n'abatinganyi bagiye basambanya ihene abo bose rwose ubaho gutabarwa Mana uri gitangaza nkweretse bano bapagani turi kumwe muri aka kanya nabo bakizwe abeshi basigaye bikinisha abandi basigaye bamwe ibiyobyabwenge ariko Mana ugutabarwa kwawe kuze vuba byihuse Mana ndagusezeranya yuko abarwayi abafunzwe bagomba guhabwa imbabazi kandi ugomba gutabara umuntu wese ufite ubukene Mana yanjye ndakwinginze uzankize sinzongere kwikinisha sinzongere gutinga n'abagabo duhaje ibitsina sinzongere kunyara amaraso sinzongere kwituma amaraso sinzongere ndetse kunyara amashira ibyo ni ibintu Mana ngusabye muri aka kanya undinde abantu bose babanzi banjye nabo muri aka kanya batifuza ko ngewe natera imbere batifuza yuko ngewe nabo umukozi w'Imana ubuziraherezo abantu bose bangendaho bifuza ko nasubira mu butinganya abo bose batsindwe mu izina rya Yesu mbigusabye mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibamugisha ukabura byemeza none se ameze nk'umuntu uri gukina comedy okay mbwira imirongo 3 wowe ushobora kubuza muri bibiri usera yizi uyu ntayazi na bibiri yazi uyu ariko nukubaho ku mukozi w'Imana yakose kuki we yanyubahutse ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 haravuga ngo abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana hanyuma rero Kayusi nawe Imana imugenderere sibyo amen ahinduka umwana w'Imana wowe kizwa neza kubera ko gukizwa nabi bitera umwako none se urabwira ngo Imana ingenderere kandi yarangendereye oya reka nkubwire yankwiye mu butinyo urumva mbere nge nari mayibona ntago nagira gahomba turumvikana ntago nambaraga na kano costume cyangwa ngo nambare kano karuvate ngo mere nk'umuntu w'umukristo ikibazo ngo wambaye ishati na ibyo se birabareba nta hana Imana itakura umuntu nta naho namwe Imana itageza umuntu aho waba uri hose Imana yakumva sibyo yewe nshobora kuba ndahangaha nkaba nafata byeri nkafata na likeri nkafata na fanta ariko buri kimwe cyose nkagira inyigisho yacu ikiyobyabwenge kirimo imisemburo byatuma ukora inabi cyangwa ukarangurwana mu rugomba sibyo ariko none fanta uyinywera nuko arengera indi iratumba sibyo bishatse uvuga ngo rero nanone kunywa nanone ukarenza urugero sibyo inzoga zikagukoresha ibyaha urumva njya numva bavuga ngo kunywa inzoga ngo si icangwa ahubwo ngo icangwa n'ibyo ngo zigukoresha none se iyo nyweye fanta nabwo ugatombera ukagenda usuragura imisazi ngo usuragura buri kanya unukira imihanda ukanukira abaturanyi ukanukira abahizi n'abagenzi ibyo bivuze iki reka ahubwo byarutwa uhuye n'ibyo bintu arimo avuga sibyo Zaburi ya mbere umurongo wa mbere haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha urabyemera umuntu unywa inzoga rero aba ari guhagarara mu nzira y'abanyabyaha kubera ko nyuma yo kunywa inzoga wisanga mu byaha aha umbwiye akantu numvaga nifuza ko wambwira ubundi kunywa inzoga ni icyaha ahangaha tugiye guserera ukuntu ijambo ry'Imana rivuga oya uretse gatoya kunywa inzoga ni icyaha ukuntu Pawulo yavuze ku bintu bijyanye no kunywa inzoga sibyo hari abavuga ngo yabwiye Timoteyo ngo ajya anywa gake kubera ikibazo cy'uburwayi yari afite sibyo ariko ubundi ijambo ry'Imana iyo usesenguye neza inyigisho Pawulo yabwirizaga yavugaga ko umuntu wasinze
cyangwa umuntu wuzuye umwuka w'inzoga, umuntu unyweye inzoga adashobora kuzura umwuka wera. wowe kunywa inzoga ubifata nk'iki? Kubwiriza, gukora umurimo w'Imana ntago ari ukubikora kubw'imbaraga zacu dusanzwe dufite, ahubwo ni kubw'umwuka wera. Udafite umwuka wera rero ntabwo ushobora gukora umurimo w'Imana. Niyo mpamvu umuntu utuzura umwuka wera bakazinywera mu ducupa. buretse gatoya inde nande nywa inzoga? Pastor Mutesi anywa inzoga akazinywera mu gacupa mu kagorodi. Niyo nzoga ukunda Pastor Mutesi? Si rikeri isari ikindanywa. Rikeri itwa nguki? Mu kubita umwici. Ni twa tuyoga twatundi mwe namwe muratuzi tuyuki. Yongwe se nkwiye inzoga? Uriya nywa inzoga bita muri ture. Niyo yongongwe. Yego. Nukwanga wa pastor benshi banywa inzoga. Batatu. Undi nywa inzoga ni Rugagi. Yego. Anywa nawe inzoga. Mwe bita kayuki. Mwese mwarasangiye? Oya, mu gihe cyanjye nkiri mu byaha twarasangiye. Nabo batarakizwa. Umurongo wa nyuma. Oya, buretse hari ikintu wavuze mu kanya. Nizere ko ibi nari mavuga. Iyi nkoni nayifashe. Abantu batazabifata nkaho. Reka nkubwire. Bishobora kubabaza kandi. Oya, reka nkubwize ukuri. Sibyo? Jewe nta ruswa njyewe najya mu bintu. Ntago njye najya ruswa muri ibi bintu nk'ibi ngibi. Kuko nkiri mu butinganyi mwarandwaniye. Nabase n'ubufasha ngo nkizwe neza. Urumva kuko ugizwe nabi bitera umwaka umwanga kubyumva, sibyo? Ahubwo ndashaka kumenya kunywa inzoga ni icyaha ari cyaha. Inkoni ngiyi. Inkoni yo gukora iki? Kunywa inzoga ni icyaha cyangwa si icyaha? Inzoga bigukoresha icyaha. Ariko kandi kunywa inzoga bishobora gutuma wuzura umwuka wera. Mubaze kuko nta muntu navuga ijambo rimwe. Kunywa inzoga ni icyaha cyangwa si icyaha? Nkuko nabikubwiye muri Bibiliya. Oya ni uguhagarara mu nzira y'abanyabyaha. Reka nkwereke. Natubwiye ijambo rimwe kuko ngiye butuvugana itaga. Uretse gatoya. Sibyo? Wowe kunywa inzoga ubifata nk'iki? Kunywa inzoga nkuko nk'icyaha cyangwa si icyaha? Kunywa inzoga ni icyaha si icyaha. Umuntu unyweye inzoga aba ahagaze mu nzira y'abanyabyaha. Oya, uretse gatoya. Bivuze ngo Imana ikubonye watsinze ntago yagufata nkaho utari umunyabyaha. Oya, uretse gatoya. Inzoga uzinyweye ntusinde. Inzoga uzinyweye ntusinde uyu munsi ejo wazi nk'ugasinda. Oya. Nukuvuga ngo ubwo ushatse kuvuga ko uretse gatoya. Oya, kunywa inzoga ukawemera ko ugiye kunywa inzoga washaka ukanywa na gakeya. Hari igihe n'ubundi uzajya uzinyugire gute usinde. Icyiza rero nuko wazireka kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu watoranyirijwe kuvuga ubutumwa bwiza. None se uretse gatoya. Uretse gatoya. Uwanyweye inzoga igihe yazinywereye akaba atarasinda kuva yazinywa, ubwo nta cyaha? Ari mu nzira y'abanyabyaha nubwo yaba atarakora icyaha. Umva se. Uretse gatoya. Yenge ukubita umuntu. Oya, uretse gatoya. Mbonye umuntu ushigikira Satani mu bibi n'ibyiza. Uyu nguyu uretse gatoya. Wowe kunywa inzoga ubifata nk'iki? Kunywa inzoga mbifata nk'iki? Icyaha nibyo zigukoresha, ntabwo kunywa inzoga ari icyaha. Wowe uvuze nk'iki? Ni uguhagarara mu nzira y'abanyabyaha. Wowe kunywa inzoga ibyo zigukoresha nicyo cyaha, ntabwo kunywa inzoga ari icyaha. Uyu nguyu waravuze ngo ubuhagaze ngo mu nzira ngo gukora ibyaha, mu nzira y'abanyabyaha. Kandi ijambo ry'Imana riravuga hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, sibyo? Ntahagarare mu nzira y'iki y'abanyabyaha. Iyo udafite ihirwe rero udafite umugisha w'Imana. Oya, natubwire, sibyo? Ntafite nk'umusazi cyangwa afate nk'umukomediye. Kunywa inzoga ni icyaha, ntago ari icyaha. N'abadukurikiye babyumve. Ndongera mbisubiremo, ni uguhagarara mu nzira yo gukora ibyaha. Navuge ni icyaha cyangwa ntago ari icyaha. Ariko no kuvuga ngo iyo nzira nge ukuntu mba mbibona, iyo nzira uramutse utayikomeje cyangwa se ukajya unywa n'usinde, sibyo? Gishobora kuba atari icyaha. Iyo zaburi irongera igakomeza ikavuga ngo arimo gukurikiza hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi. Ubwo inzoga ni mbi, sibyo? Inzoga rero ishobora kuba iri mu icyambere, iri mu nzira y'abanyabyaha, ikinze bashobora gukora ibyaha nawe ubicaye hagati. Ubwo inzoga nawe uri umunyabyaha. Ubwo inzoga nabwo inzoga ubwayo nayo ni icyaha. Inzoga ijambo ry'Imana riravuga ngo irakubaganisha. Vino ni umukobanyi
kandi ngo inzoga igira gute kandi irakubaganisha kandi hari ahantu handitse ngo kubw'inda yawe yakunaniye jya unywa gake ariko ntago abantu bose bafite inda zabananiye. ese n'abanywe wowe uretse gato nawe yaburetse gato n'abanywe ako gake baba bakoze icyaha. Bo dukurikije uko ijambo ry'Imana rivuga ku bijyanye no kunywa inzoga sibyo icyo twabonye cyo nuko inzoga vino n'umukobanyi inzoga zirakubaganisha kandi umuntu wuzuye inzoga w'umusambanyi dore kayo umuntu wuzuye inzoga dore kiri inzara icyayi kayusanye mu kiganiro ibi bintu bya Kayusi mutazabishyiramo dore kayusanye mu bura Kayusi ngo inzoga yitwa ngo iki niwe wayisobanura kuko ntago nari impari wenda ngo tuyisangire aze Kayusi niwe wayisobanura akavuga inzoga yanyweye kuko urabona ameze nk'umuntu wasinze cyangwa w'umusazi kubera inzoga nyine ubundi Kayusi ubu yabaye umukristo bya nyabyo. Oya reka nkubwire sibyo ntibishoboka ko waba umukristo ngo nurangiza ukora imirimo nk'iya Kayusi reka nkubwire sibyo oya rero retse tuvugane sibyo urukumva aho umuntu aterewe urukumva niho yitabarira turubyumvikanaho kumbwira ngo nyayi mu kiganiro ngiye ntago nyayi mu kiganiro ahubwo ngiye wenda unyaye impande y'ikiganiro ariko reka mbabwire abantu mukizwa nabi kandi mukizwa nabi bitera rwose umwako ngiye maze igihe mbibabwira ni nayo mpamvu ngiye sha oya ntago ari byiza bire bintu ngiye nukansebye kuko meze unyaye mu kiganiro cyangwa ikinyayiro birabujijwe se ariko uranyaye ahangaha ngiye nditabaye witabaye mu kiganiro se none se kujya yandi ko ahangaha ariho wantumiriye unyaye mu kiganiro ahangaha niho twahuriye sibyo ugombaga kwanya none ikibazo kiri hari umuntu usebonye igitsina cyanjye ngewe ikibazo nyariye bari kukureba oya ntago mbanyariye ntago ngiye nditabaye abadukurikiye bavyumve neza hari ikintu mwebwe mudaha agaciro ubu tuvugana wowe uramutse utewe n'umwanzi waryama ukamubwira nti mwanzi wanjye ndashaka ko tugira gutya namureka akagenda oya ntago amureka ngo agende sibyo nawe ugomba kwigwanirira nimba ngewe kumva nanyoye amazi menshi mu rugo abantu bakayifata nkaho wagira ngo ni inzoga cyangwa bakayifata nkaho wagira ngo ni ibiyobyabwenge oya ntago ariko biri ahubwo ndashaka ko buri muntu wese udukurikiye muri aka kanya bareke kundeberera mu mubiri ahubwo barebe ukuri aho kuri ibyo kunyisenyera n'uyu mupagani ariko ubundi ko yambye ngo n'umuhanzi yaririmbye twumva. Okay twinjiye muri wa mwanya twabateguriye wa bato ewana ubu ngubu bano bagabo buri kubona hano Kayusi ntungishire mu irushanwa nashaka kumva iyo miririmbire ye yego Kayusi baji nukuvuga ngo mugiye kudukubita twinjiye muri bato sibyo wewe uheruka gukora indirimbo bayita ngo iki nakoze indirimbo nyinshi z'Imana indirimbo y'Imana uheruka kuririmbamo hari iyo bita ku Musamariya kumva ku Musamariya ntago ari kubasabariya ku Musamariya hari n'indi naririmbyi yitwa iby'Imana ikora hari n'indi yitwa ntago tubaye ku bw'abantu ntago ndi buvuge za nzindi za Satani ndavuga iz'Imana maze imisi ndirimba ugiye gukora bato nanoze na je ntago ngiye gukora bato ahubwo ngiye ndashaka ko abwiza ukura abantu kuko oya abantu badukurikiye iyo bato bashaka kutubwira niba umuntu uri kuremba ari mu mwuka no kuvuga ngo buri muntu arama akantu kamwe k'umunota umwe oya umuntu ari munini okay amasegonda 30 wenda aho ngaho sibyo akaduhere kuri Kayusi kwiriba umusamariyakazi nahinze umushyitsi ubwo yahuraga n'umuyuda muganiriza neza byari ibintu bidasanzwe uwo muyuda kuvugana n'umusamariya neza bahoraga bahanganye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca. Haleluya. Uwo wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore maze biba akarusho ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe ahubwo ahuye na Mesiya
oya nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya ariko guna no Mesiya nibisanzwe oya najye cyumva reka nkubwire ahanga natubwira ibyo okay tugende murakoze Gendirimbye indirimbo izwi noneho ngene kuriye mu mutwe wanjye naririmbye abantu bose bazi okay iyi ndirimbo aririmbye ntago ari iwe twese turabizi kari ambassador twe turi kuvuga ijwi umuntu aririmbye indirimbo nshyashya muri no minsi yitwa Umusozi n'umuntu wese wajya kuri channel yanjye yitwa Uwiteka Zabe Peter Pasteur yayisangaho cyo se kuririmba twaje kwemezanya wenda reka ndirimbe igitero cya kabiri ukuvuga ngo Peter nawe agiye kuduha akapera ku ndirimbo nshyashya afite twumve se ninde ufite melody uririmbye neza indirimbo z'Imana indirimbo iravuga ngo nk'uko imisozi igose i Yerusalemu ni Uwiteka agosa abantu be n'uburiye amaso ku misozi gutabarwa kwanjye kuva he kuva ku Uwiteka waremye ijuru n'isi wanteye witwaje amacumu uducumu imyambi n'inkota njyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka umenye ko atari imbaraga n'amaboko byanjye ahubwo ari umwuka Uwiteka wa musozi we w'igiti kuri imbere yanjye uzahinduka ikibaya ni Uwiteka avuze wa musozi we w'igiti kuri imbere yanjye uzahinduka ikibaya ni Uwiteka avuze yes ni ukuvuga ku bigaragara byo ubu byikemuye kuko na Kayusi mugomba kutubwira muri comment ukuntu bimeze ariko ku kigaragara cyo Kayusi wavayibinze indirimbo y'abandi ni ukuvuga ngo nawe wayemeye ariko wibuke yuko nawe yavayibinzemwo kantu ubyibuke nawe ubyibuke ko nawe yavayibinzemo nziza turayikunda yego eka siyo yonyene nago tubayeho ku mugambi w'abantu ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana ntabwo tubayeho ku mugambi w'abantu ahubwo tubayeho ku mugambi w'Imana erega ntitugipfuye kuko Imana idukunda n'ukuri tubayeho ku mugambi w'Imana abantu bavuga nk'abantu bagakora nk'abantu ariko Imana yivuze n'ukuri birasohora mureke ibintu by'ubuteka mitwe n'abavumbuye yes abantu mwese nizere ko mumeze fresh sana twabanye muri kiganiro kuva kigitangira kugera kisoze tunabapenda sana no kuri Showbiz 250 turakunda cyane nyuma ya kamera ro bita Power ciao ciao